Rusizi yarambabaje kabisa. Ariko irakubabaza. Oya, mujye mwitwara neza. Bakugeza iwanyu hano no ku Kibuye. Ku Kibuye se hari ndazi haba? Ntibabona n'aho babakirira none. Oya, jya urebera kuri Venuti, ariko wowe uti najyayo, ubwo buriyo. Hanyuma bakampemba nkitaye. Ariko urambabaje, ko mbabaje ntari nyoko. Ahubwo nongera kumva iryo tangazo uzaringezeho. Nanjye sha, nanjye mba ndegeye ati rwose ndayarusha, narasetse kabi gaseko nk'akeza. Sha, banza umusatsi warabaye mwinshi, Bosco. Sha, wabaye nk'uruhiza rwa serwakira. Ibi rero ndabikuraho. Se wari ukeneye? Negative. Umusatsi ungana utya se nawugira nte? Sha Bosco, ariko ni Nyabihu hakasese. Nyabihu nta Pu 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 pu, agende. Nyabihu ntizibaye. Haraka yewe. Zibaye. Kwikora harakasamo. Nagiyeyo, ndashaka ahantu ho kurara, tugushakira icyana, nimukihorere. Iki kigabo ni icyahera cy'ikigoryi. Ubundi iyo ugiye muri lodge bakakubwira ati tugushakire icyana, uti reka reka. Wewe nyamara uyu muntu ni muzima ra, ni ikisazi. Iki ni igisazi. Ntacyo, ngwino ugure icupa birangire. Witahe. Bwa bukobwa buza gusuka gusasa bukagira ngo urabaha amafaranga, kazakumerera wayabwima, iki kintu ni igisambo. Ikintu ari nini cyahera. Hanze bwatumaje kogosha. Kandi ejo ndaja gusenga. Ejo urajya gusenga? Ndaja kwa Mungu. Alright, yeah. What's good, what's good? Woohoo. Karabaye. Rero ziravuze.